Akantwara hehe muta? Ese ubu koko ku rwego ndo nabura ahantu nkujyana, cyangwa ubu wabura ahantu ujya? Urabona imyaka dufite nabura ahantu nkujyana koko? Kuko ushaka ntwara. Pe, mpa akanya wewe byimfashe, binkorere nariwe nawe mbere umukiriya w'umunsi. Ureba nanjye nakwitwara neza n'agakasike narebe karagutera. Wowe ushaka uzabona nta kibazo uzaba yaza. Mva imbere, nta gahunda mfite yo kugenda. Waretse nkagutwara si? Waretse nkagutwara pe. Ko numvaga uyu munsi ngusabwa, uyu munsi nagusabwaga pe. Hari rero umunsi Imana umukiriya nkawe. Mata, wambara ukakumbangamira. Nta Mbabarira, gahunda ndakwinginze. zifite nkwereka aho twigira. Nta gahunda mfite, mbabarira. Nyine ngahe wenda ntega amatwi unyumve. Ntega amatwi unyumve nanjye urebe urwego ndi. Sha binkorere. Binkorere nanjye mumpe agaciro mw'aka kazi. Wambabariye ko nkwinginze. Sister, Wakoze akazi kawe mu mahoro, waretse nkagutwara koko. Untware Ngumye hese? kugenda kuri iriya moto njyenyine. Ushaka kuntwara? Eh, reka ngutware pe. Untwara hese? Ariko ubu Ndakubaza. ndabura ahantu ngutwara, ubu nabura ahantu ngutwara n'ubwenge nzi. Ntabwo nabura ahantu ngutwara pe. Wowe nyemerera umpe akanya gusa urebe hano ko nabura ahantu nkujyana. N'uyu mujyi ukuntu ungana, ihangane rwose. Iyi moto narambiwe kuyigendaho njyenyine. Tugende. Usanzwe uba muri izi karitsiye aho ngaho hano? None se turajya hehe? Hanyuma se mota, kuri kumbaza ngo turajya aha, turajya hehe? Eh, Ntabwo uzi aho njyanye? Hasi uri sérieux? Uretse njye ubwo niyumvishaga ko neza ufite ahantu ugiye, kumva urashaka ko ari njyewe ugira aho nkujyana. Njye ubwo nari nzi ko urimo kunyinisha ufite ahantu ugiye. Ese mata, ufite ubwenge cyangwa njyana aho unjyanye? Nakubwiye ngo unjyane, umbwira ko utabura aho unjyana, none utangiye kumbaza ubusa. Umbaza ubusa mu biki? Sister, ko numva ubwiza bwawe bugiye kuza kunkoraho noneho. Nari nagushegeye none ndumva utangiye kungerekaho imitwaro nawe ubashe kwikorera. Niwe wanshegeye rero, ngaho dukomeze tugende kuko uzi aho unjyanye, kandi ntunteshe igihe. Nakwihanganye koko nta gahunda nari mfite yo kugera ahantu nkujyana. Wese ubwo ndakujyanayo ku buntu ko ndeba utari uw'ubuntu. Ushaka kuba utazi umuntu uri gukina nawe. Mota, utangiye kwivugishwa. Uvuye hose. Mota, ntunteshe igihe, umvanye mu kazi. Rero wagira ngo tubigenze gute sister? Umbwije ukuri. Ushaka tubigenze gute? Njyana wari kunjyana, bitabaye ibyo ngibyo njye nawe ndagukubita aha hasi. Umva. Isi kose. Twikwiteza abantu, dore urwego ntabwo rwo kubona abantu barimo bagushungera. Icara urambwira ibyo ari byo nanjye, ariko twe kwiteza abantu aha ngaha. Wowe urambwira uko bimeze nabi. Uko bimeze? Eh. Tuva aha ngaha tubyanze. Ngo bimeze gute se? Umvanye mu kazi. Eh. Ubu ngubu Ako ntihabuze se kuvanye mu abakiriya nka kazi hariya batanu ku muhanda wari uri bancitse. mu kazi hariya ko nta mangazini mabonye. Wari uri mu kazi ahagana he? Mota, mbabarira. Gira n'inzi ko ariko ugiyemo ahubwo. Buriya wari wakagezemo? Eh? Korasha nanjye umunsi nawe n'ibindi bindi. Wimbaza amagambo menshi. None Umvanye mu kazi, sibyo? Eh. Ugomba kunyishyura amafaranga nagomba kuhakura, bitabaye ibyo ndakuniga wowe. Umva uretse wineza abantu, ko wineza abantu atagira ngo nabuze ayo mwishyura. Ahubwo wicara tugende tubivugane ukuntu tugomba kubigenza amafaranga muri Siwumva se? fagitire. N'undi munsi ariko ntukazajya ufata umukobwa ubonye wese. Ntabwo ujya ubanza Ariko ubaze umuntu gahunda arimo mbere yo kugira ngo umuteshe igihe. Ngamba rero nunyumve. Aretse ko neza abantu ko namwe nta kintu gihambaye twari twakora. Ukampa akasi kanjye nkigendera nawe ukigendera. Nguhe kasike ugende? Urashaka kuko nguha kasike? None se uri muranshinja iki? Ayo nagutwariye yose uyijyanire nta kibazo. Naho nkukuye hose ubwo ngubwo ndaba mbyihanganiye. Wantwariye angahe? Ari kumpa nka 2. Naguha nka 2? Eh. Mbese rero ibyo nakuzengurukaniye wanyihoreye ngira ngo ufite Ugomba kumpa 10,000 kuko hariya narindi byo nari ntegereje kugutwara umuntu. se cyangwa? Nari ntegereje umukiriya, chéri, nari ntegereje umukiriya. Ugomba kumpa amafaranga, so ugomba kunyishyura cyangwa ntabwo unyishyura? Nawe uri umwe muri ba Uranyishyura bandi. cyangwa Oya, ntabwo wowe unyishyura? mbwiza ukuri mane ko wineza abantu na dore abantu bahuruye. Nawe se uri umwe muri Ntabwo ba ndi bandi. mushiki wawe, ntabwo uri musaza wanjye, nakuniga. Oya, tumva se, umva reka Uranyishyura nkubwire, cyangwa umva reka ntabwo nkubwire. Icara tugende, ntacyo amafaranga yose ushaka ndayaguha. Ariko nanjye ntabwo nyaguhera ubuntu. Tugende unyereke ibyo ukora, ibyo ibituma ayo mafaranga urimo kuyanyaga. Kuko simpamya ko rero Kare kose se. Icara hano. Abagabo twararushye, ubwo ko njya gukora ibintu ku gahato. Baraseka ibiki? Iyi Kigali ntabwo ari imikino. Twararushye pe. Ntimukazajya mugenda mukinisha abantu. Reka njyewe nanjye ndayagaruza uko bya nta bintu byatari ni ukuba wagikiye naranjye urwego ndiho, ntabwo ndi umuntu wo kukubabaza, sibyo? Wowe urambwira koko niba wenda koko ngiye umpaye agaciro ukaza kuri moto yanjye, nkaba nkwiciye gahunda wari ufite, ariko mba ntazi ibyo mwamara ko mba ngira ngo muteze moto. Uretse nkubwire aka wirakara sister, nanjye ndi iniga, ariko ubu ntabwo mbona. Uretse ko mbona umpagaritse aha ngaha kandi nkaba mbona nta ari mu bihuru nta Guhagarika kuri ahangaha se bitwaye ko njye sinagusanze ku muhanda? Nagusanze ku muhanda, umfashe kandi unambabarire, reka nanjye ibyo ngiye ndebe uburyo nakwiyaranja ngaruze amafaranga yanjye. Sha, abakobwa bari hanze abo ntiwanangambanira bakananjya moto. Mve kwitwaza iyi jire, amaze iminsi nkora umwitozo, none areba nabi urambona. Cyaza abamotari muri yemera mu buzima ubu ngubu ni kanafite n'aho kaba kari kugenda kabundaguzwa mu bisambu. Ntacyo, byo ni Ariko akazi umva ukuntu uri kawe. kwiyemera, ubu se wanariye? Uranyorera ngo ngo ntabwo mfite aho Cyangwa mbagira ngo washonje. Nagusanze muri appartement. Ngo wakoze Ngwino nkubwire. Ese mu bisambu, mana? Ngo nase mu bisambu, we nagusanze se uhagaze undi ku bisambu? We tugende ndebe ko nagaruza amafaranga yanjye, ubundi tugende twese dutandukanye mu mahoro. Nishyuye amafaranga yawe. Ndayaguha rwose, nta kibazo Ese pe. mana, ahantu ko hateye ubwoba. Oya, ko wateye ubwoba, njye sinagusanze Ngo manuka gato nanjye. Oya, ngwino tugende, narababonye abakobwa b'i Kigali nahara nari ngusanze, ngwino rwose humura. Gake gake, mwana. Sha, ni ukuri. Mana, Uko aha byagenda ngaha kuko kose. ubu ngo nta n'inzoka zihari. Ariko inzoka twaziziritse aha ngaha, inzoka ko zagiye nazo mu gahigo, ahubwo ducano ni agapasiparama keza, ubundi ituro ya masaha uba yeruka ahantu nk'aha. Motari, mana, aha ngaha dore harimo amahwa. Mari nta mahwa arimo se? Ubu ngubu kera ko twaryamaga ku mbagara ntitwasinziraga? Ba sogokuru na Imbagara nyogokuru n'amahwa ni si ibintu si bo bitandukanye. bororokeye. Wowe ushaka kundyamisha mu Cyane mahwa. wumva ubukwe bwo muri pasiparama ukuntu buba bumeze, ariko ubu na wowe urara ndi umwana wo ku Mana y'isi n'ijuru, ko nsanze n'undi wari uri hafi ya pasiparama, hafi Aho ubundi ubwo ngubwo nk'umuntu ufite n'uwiki ko bene nkamwe usanga nta n'ikintu umuntu azi. Ah, nta kintu tuzi, ibyo mwigize. Ahubwo se reka nze ngo nkwegiserere nushaka ufime, reka nze nkwegiserere nushaka ufime, ubundi abakanishi bari hanze aha ngaha muba mubabwira yuko nta kazi barimo kubona. Turabamenyereye, mwene nkamwe nta n'ikintu muba muzi. Uwo wasanga ufite agahanuza agahera, warangiza ukaza Ariko ubwo kwiyemera. Ni agahera, iyi ngiyi ni ikaramu ntwaye aha. Ubu urareba ukuntu nkinishirije umubiri, reba hari ukuntu ubaye wagira ngo ni roviye. Mota, gizwa vuma amafaranga yanjye. Ako Ni se umunota ntese uri umwe kandi. kutazamura ubundi No, igizwa. Niwemba ngo umuki, reka urame iminota 5, kuko ntabwo umunota umwe se njye ndisaze. Ahubwo reka nze wa mugani, ndabona nshaka kukorohera, reka nze ngufate neza nitonde. Mana we. Ariko Mana y'isi n'ijuru. Mana we.